undi wavuze imvuzo wumva iki imvuzo imvuzo nizamvuko imvuzi nizazi nibagira byinga si byayo nibyingara kwa kundi umuntu avugira inka iki nibiki byose sibyo ra imvuzo bayikoresha bari gukoresha bari koza icyansi cyamba se bari konza umuvure akonera ko ngiye mbizi imvuzo se burasika ara kantu kagati bafata bakazirika ku nkoni bakajya bayihanaguza inka kuri ya nyina bayikoma nk'isazi utuntu nkutwe nyine cyangwa se mana yikoraho n'utuntu tw'uturondwe tuba twarayigiyeho utuntu nkutwe mbese imvuzo ni iki imvuzo ni amata yavuze amata yavuze imvuzo ni iki imvuzo ni umutozo bakaraga mu mata kuntu Yes, ibihe byiza kuri gukurikirana capacapa of course hano ku Isibo TV nge ni Joe B. Joshua twageze mu gace kacu k'amakorane twagiye kuganira n'abantu bari muri Kimihurura tugiye kuganira nabo tuganire n'abantu turi gusanga street ni ibintu byiza cyane uraze guseka ariko unige dufite ikibazo cy'umunsi turagenda tubabaza ese imvuzo ni iki ikindi ni igorane ry'umunsi turakubaza tuti imisatsi myinshi isutse irushya isokoza imisatsi myinshi isutse irushya isokoza imisatsi myinshi isutse irushya isokoza hanyuma tuganire nabo twumve icyo babivugaho twumve uko babivuga hanyuma duseke ariko tunige ni Joe B. Joshua chapa stay tuned yes bro muraho neza amakuru ni meza nitwa abantu nitwa Nigena Xavier tugusanze hano Xavier uzi ikinyarwanda ndakizi ndagerageza imvuzo ni iki imvuzo ko numva haga ni neza kabisa mvuza ntabwo ndi mazuma ntabwo ndi maze kurura neza ujya unywa amata se sinzibuka ubwo imvuzo ni iki imvuzo ni amata yavuze imvuzo ndumva ashobora kuba ari amata yavuze ubwo se imvuzo niba ari amata yavuze ikivuguto ni ntabwo numva ni danje ikinyarwanda ndakizi mo gakeya ariko umva nkizi ndabona ukuze ushobora kuba ikiturusha aha nkwibariza gatoya imvuzo ni iki imvuzo ni umutozo bakaraga mu mata kuntu nitwa Bakubana Jean Felix Felix we uzi ikinyarwanda ndagerageza bukeye none se imvuzo ni iki imvuzo se burasika ari akantu kagati bafata bakazirika ku nkoni bakajya bayihanaguza inka kuri ya nyina bayikoma nk'isazi utuntu nkutwe nyine cyangwa se mana yikoraho n'utuntu tw'uturondwe tuba twarayigiyeho utuntu nkutwe mbese saza makuru sawa ni sawa uracamo kuraje mu kazi se shaka ko amafaranga yabuze kubera korona bitewe n'abantu ntabwo bagisohoka bitewe n'uko bakiyumva ikibazo cya korona korona ngo ni ibibazo ibibazo maniga gusa none se ikinyarwanda ikinyarwanda ndagerageza gake gake ndetse musaza undi wavuze imvuzo wumva iki imvuzo ni za zindi z'inka wenda numva za kera imvuzo sizo twavuga se imvuzo ra zimeze imvuzo nizamvuko imvuzi nizazi nibagira byinga si byayo nibyingara kwa kundi umuntu avugira inka iki nibiki byose sibyo ra bavugira inka imvuzo ubu ni make imvuzo ni iki ni ukuvugira inka mbese ubwo ngubu ikinyarwanda urakiza ndagerageza uragerageza imvuzo ni iki imvuzo nyumva mu mata ntabwo nzi yareyo imvuzo bayikoresha bari gukoresha bari koza icyansi cyamba se bari konza umuvure akonera ko ngiye mbizi imvuzo ni iki imvuzo inzize imvuzo ni iki imvuzo ngiye kuntu nzizi na nizo bakoresha mu mata bavuza amata nk'ikivuguto cyavuze
ugafata nk'inshyushyu ugashyira nko mu cyase cyangwa bitewe n'ahantu wateguye ho kuyavuriza ugafata ya mata yavuze ukashyira mu nshyushyu ikaza kubyara nyine ikivuguto uyu nguyu yaranyemeje tayari kabisa none se amagorane urayaza amagorane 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 turavuga gutya imisatsi myinshi isuturije isokoza twiyose imisatsi byinshi turavuga ngo imisatsi myinshi isuturije isokoza imisatsi myinshi isutse ibisokozo yego imisatsi myinshi isuturije isokoza imisatsi myinshi isutse irushya isokoza noneho urabifataye wihuta imisatsi myinshi isutse irushya igisokozo yego ko imisatsi myinshi isutse irusha gusokoza imisatsi myinshi isutse irusha gusokoza irusha gusokoza imisatsi myinshi isutse irusha isokoza imisatsi myinshi isutse irutse isokoza irutsa irusha isokoza imisatsi myinshi irutse isokoza irusha isokoza imisatsi myinshi isutse irusha isokoza imisatsi myinshi isutse irusha isokoza imisatsi myinshi isutse iruta isokoza isuku imisatsi myinshi isutse iruta isokoza isho imisatsi myinshi isutse iruta isokoza irushya isokoza imisatsi myinshi isutse iruta isokoza imisatsi myinshi isutse imisatsi myinshi isutse irushya isokoza imisatsi myinshi isutse myinshi imisatsi myinshi isutse irushya isokoza imisatsi myinshi isutse irushya isokoza hari murano imyinshi isutse imisatsi myinshi isutse irushya isokoza uravuga ngo imisatsi myinshi isutse irushya isokoza imisatsi myinshi isutse irushya isokoza wihuse imisatsi myinshi rero mbona nanjye ari igisigaye igezweho naho kugira ngo wisukishe ngewe mbona imisatsi myinshi ariyo igezweho urabisubiramo nk'uko mbivuze imisatsi myinshi isutse irusha isokoza imisatsi myinshi irusha isokoza irusha isokoza imisatsi myinshi isutse irusha isokoza imisatsi myinshi irushwa isokozwa imisatsi myinshi isutse irusha isokoza imisatsi myinshi isokozwa ni itanze ikinyarwanda